まあ。Rende kamaze kunambirwa, amaze kunanirwa, amaze kunanirwa. Manda bizo yihanganye bihagije. Buno no mwanzuro bose wafata. Umuntu wese yakumva. Use nkurikirinye. Kumura nicaye ntegereje kwisoza ngira kaza kambere umugabo wa mbere. None rebe nari kunkorera. Mama, I'm so sorry, nzwe ntabwo twakubera abakobwa bize. Twaragiye twumva ko ibintu bidakomeye kandi waherekeye ubabara. Yari ntakagiye icyo mwishinja. Amakosa ari ku muntu umwe ari we papa wanyu. Ariko si ubukwe kuko papa byamugendekeye gute. Ku buryo atinyuka kuryama hano umwana abyaye. Papa ngiye kumwanga. Mama, ibingibi nta muntu burimo. Linda mwana wanjye ndakwinginze. Ntiwange so. Papa wanyu isuku yahoze. Sinzi ikintu cyatera uno rugo. Sinzi umudayimoni watera uno rugo. Mama, n'umuntu ntabwo ndikwimvisha kuri andi ko n'amafoto ari papa. Mama, ntabwo mbyumva, ntabwo bibaho. Reka wa mwana wa njye nabuze ibyo nkora. Ariko njye nabibonye mbere ko papa wanyu hari undi muntu ari kuncaho inyuma. Ariko urabizi. Icyo amafoto anyeretse. Anyeretse ko umuntu maze igihe kinini ntegereje tateze kuzagaruka. Ahubwo icyo agamije ni ukumbabaza. Ariko icyo ngiye gukora nagaruka ndamusaba gutandukana nawe burundu twake divorce. Ni n'ukuri mu nyumve narushye narushye pe. Manjye nakubwiye ko umwanzuro wose ufate ndi wumvikane nka nabuba. Ndakeka kandi ko na Brenda ari buze kubyumva. Kuko ingi imaze kurenga intekerezo zacu. Ni uku niko ngiye kubigenza. Kuko ndebye nabi nazashiduka umutima ugiye kunturikana. Ako si ubundi mama, iyo umuganije kuri byose ndavuga ibingibi mupfa. Umva bitekereza iki? Nta kintu na kimwe biba bimubwiye ri. Nta na kimwe. Kuko ndabamusabye divorce nawe yayishakaga. Ngo iki? Bisabye divorce byo ni ibiki? Mu minsi ishize twe twatunganye. Sinzi icyo twari twapfuye. Umva arambyiye ngo niba kutwubaka byatunaniye ngo tugende twake divorce buri wese aca inzira ye ngo buri wese ajye gukomeza ubuzima bwe ku giti cye ngo n'ubundi uru rugo nta mahoro akirubonamo ngo rero urumva ari yarabitekerejeho niyo mpamvu utagomba kuyimuha. Kuki? Mama, uko mbyumva niba atangiye kuvuga atyo nibone byose yamaze gupanga. Niyo mpamvu utagomba kubyemera. Manda bizura umubyeyi w'intwari kandi uzi no kwihangana. Mbabara wihangane gatoya cyane. Tumwemerewe ko ibyo yifuje bigeraho. Buriya wasanga mu minsi iri imbere Imana twizeye izamwereka ko ibyo ashaka byose dushobora kubigeraho. Wabona ari ikigeragezo cy'Imana mwana wa. Gusa simwizeza ko bino bintu nabishobora. Ndabizi mama. Thank you.
Ubwo se uvuga gute ko nabirinze kandi waraje nushaka no kuza kundeba? Erega nawe ntabwo wigeze umvugisha, kandi umvugisha nari bukurange, ahubwo ntabwo ashaka kuza kundeba. Harya nawe uzahita ujya kwiga? Shakraj, ariko mu byo ukora byose umenye ko nshaka kukubona. Sha, nta kibazo, ndaza kukubwira ibyo. Meze neza, nta kibazo. Akoma kucyunga umwana wawe. Umwana nanze ninde? Hari igihe njya nicara nibaza ukuntu ushobora kumara igihe kingana gutya utarigeze uhangayika nk'abandi babyeyi babuze abana babo. Nibaze nti ubundi niki kiguhangayikisha? Nari nkavuga ati ubundi ndi iki kuri wowe? Sara, ntenge kuvuga nabi, gusa amagambo uvuze ari mu magambo ambabaje cyane. Guhangayika narahangayitse cyane ndetse birenze n'uko ubitekereza. Kugeza n'aho numvaga yuko ushobora kuba warapfuye byanga byakunda. Mama, wowe nta kurakara kwawe, kuko ndabizi neza yuko ikintu n'umuntu ushatse uhita ukibona ako kanya. Hani, nawe gushaka nkakubona pe. Gusa nawe nawe mfite ubwoba bwinshi ku buryo nabonye nta kintu nakora. Gusa Imana yanyoreje marayika ambwira yuko umeze neza, byibuze mbasha kutuza. Kuva ryari se usigaye senga cyangwa iyo myuka myiza wayigize ryari? Sara, ndabizi ko nakubabaje pe, ni nayo mpamvu nkwihorera ukambwira amagambo yose ushaka nkakwihorera. Gusa nudatangira kubigabanya bizageraho bikujyamo cyane, kandi niba bakamenyero tuzashwana. Naho marayika navugaga ni Delice waje aha ambwira aho uri, dore nubwo yabimbwiye ariko nkaba umuvuyemo. Ngo guki Delice yaje hano naramubujije atanabimbwiye? Umva bebe, umurakarira kuko ibyo yakoze ni byiza kuri njye no kuri mwebwe. Gusa undi uyu mwana ubwo waba ashaka iki? Ubungubu ntabwo azi ko ntakimara mu bana banjye, ariko ntabwo yumva. Kandi ubwo wabona ari Robin urimo kuvuga? Yego bebe, nizere yuko umaze kwakira ko ari mukuru wanyu. So kuba nabivugaho bikaba bitari kubangamira. Mama njyewe nta kibazo na kimwe mfite kuri Robin, ahubwo ikibazo ni ukuntu umwita mukuru wanjye kandi utakimuhara mu bana bawe. Sara, Albin ikosa yakoze rirakomeye ku buryo nsigaye mutekerezaho nkabura icyo nkora bikancanga. Niyo mpamvu ntayishaka ko yitwa umwana wanjye, kandi nawe yari abizi ingaruka. So ikosa yakoze ntabwo ribabarirwa. Ndetse ni gute umwana wibyariye amaraso yawe atwara inda ukaba utakimuhara mu bana bawe? Oh, burya nabikubwiye. Nawe rero bikubera isomo, kuko bibaye ibyo uri kugira ngo warandakariye sinabyitaho, nawe nahita nkwirukana ukajya kubana nawe. Mama, mu bantu natekerezaga ko batekereza gutyo ntabwo nari nzi kurimo, ariko wowe nsanze uri hanyuma yabo. Ku mwana yatwara inda itateganyijwe
ntabwo bivuze kugomba kumutuka ukamuca ukamwirukana kuko bimugiraho ingaruka ndetse n'uwo muziranenge atwite kandi bityo byamuviramo no kwiyahura cyangwa kuba yakora ibindi bintu bidakwiye ku buzima bwe bityo ukaba nyirabayazana w'urupfu rw'umwana wawe n'undi wari ugiye kuza ari we mwuzukuru wawe sinzi rero niba ari byo wifuriza bibi cyangwa gute ku buryo n'umubyara yanjugunye kandi rega Sara iyo mama waza kumenya ko uri mu rugo nibyo byari kuba ikibazo kurusha kubimubwira dore ni kangahe murampfana gukora ikintu wamije ndasaba imbabazi Sara ariko nawe utekereje neza ku rundi ruhande asanga ibyo nakoze ari byo ariko uzi ukuntu mama we yari ameze haburaga gato ngo yiyahure ko yari azi ko nawe wapfuye rero kubimubwira byaramuruhuye ibyo mu byo tubyihurire kuko urabizi neza ko atari umuntu mwiza pe kandi dore imbere yo kujya kumureba rero ubanza ko nawe mbwira paza Sara wikwirengagiza nawe urabizi ko ari guhita umbwira ntabwo ari kubyemera ibyo tubereke n'ubundi byararangiye kuko ameze neza ahubwo se bitumeze gute sha Sara ndaza kumera neza kariho muri club y'abakobwa bete yababaje Sara rega nabonye Bertrand ndi kumuhora ubusa ikibazo kiri kuri njyewe n'ingi uri gutuma amera gutya inga n'ubundi Bete ntakosa afite ahubwo niwe ufite ikosa kuko ko we wishyizemo ibidahari rero Bete kuba atakikwizera niyo waba umweretse yo kumukunda ntawamurenganya ubu sinakora iki Sara ko ndi kumutekereza nk'ababara kugira ngo urekere kubabara rero banza wikuremo ko Bete utakimubonye uhaguruke ushake ikintu nyine cyagugisha wiruke uhuge mbese bizarangira ibyo bintu byose ubyibagiwe Ntamutse papa ari? Ntamutse. Ntase kunsiga ntabwo mpa lifti. Ko ibyo wakaguye kuba wabitekereje kare. Ibyo uza kuba wabitekereje kare ntabwo wagombye kuba wicaye kuri ibyo byanyu. Ntase papa ari njye ku kazi ntanywe icyayi? Ubwo niwe wagakwiye kumbaza ibya lifti. Kuko ikigaragara cyo ni uko washize imbere inda yawe. Gusa njye hari icyo nanyweye. Okay, kibazo ntabwo kibaye icyayi ngo ntabwo nzongera kukinywa mu gihe nshaka kungeza mu kazi. Thank you. Ubwo byumvishe ni byiza. Wirirwe rero muze gushaka icyo utega. Mama ibi nibiki ndi kubona hano? Isi ni kangahe nakubujije kujya muri telefone yanjye? Uyu mbwira ko atari boyfriend ndi kubona hano. Za ndabisi. Za telefone ndebe. Mana we. Niwe nukurere kumwe n'undi mukobwa. Sana telefone hano. Sana ndebe. Ibi ni ibiki mama ari?
Uyu ni nde mbona hano? Ngaho se hakana ko atari wowe. Bivuge ko atari wowe. Ariko mamari, nzakugire gute? Nzakugire gute koko? Uzangire gute uwo muryamanye aho ngaho ni njyewe? Ni njyewe rero? Ubu none ugeze aho ushyiraho za maneko zinkurikira ahantu hose njya? Ngaho muri toilette, ngaho no mu kazi? Ahantu hose njya ni ukuvuga ko ubu ndeba noneho? Ngaho mbwira, ayo mafoto yakuye he? Ariko wa mugabo usiko nta soni cyangwa umutima ugira? Umugome mubi, umubeshyi, umuhehesi mu butagira umutima. Simbi, ndakwiyamye kumbwira umugabo ukuri wishakiye. Ni umugabo wanjye si umugabo wawe. Kandi ndakeka utandusha kurakara. Kuko ninjye yaciye inyuma si wowe. Rero ziba. Niko papa ari. Uzi ko ntagaruriro rikihari neza neza neza. Sinzi n'impamvu nkiri hano. Niko. Ni gute ubona ibintu nk'ibi by'urukozasoni? Ugahita wibaza impamvu nabibonye koko. Ese nta nubwo umutima wakurya na gato? Si ubundi uri umuntu wa mugabo we. Simbi rero mwana wa mama. Uburyo ujye kwiga kubaha umugabo w'abandi. Gusa wari utangiye kubwira papa Linda nabi nk'aho ari umugabo wawe. Nyine ihangane. Ako gahinda ufite ni gato kuko mfite. Nyine ni uko mukuru wawe asigaye abayeho. Ndashaka kumbwira icyakubayeho. Hashize igihe utanyita izina ryanjye. Anyways, babe, don't worry about it. I'll just handle it. Babe, erega iyo mbonye umeze gutyo nanjye mpita mpangayika. Ni ibintu bihita byikora. So what happened? Okay. Basi unyumve ko ibintu ugiye kukubwira. And babe, please, I need you to trust me on this. Okay, tell me. Okay. Baby, you know, I'm going to talk to you. I really just wanted to see you. Because when I'm looking at you, I feel complete. I love you. I love you too, Linda. Oh my God. I can't get a job as an addict. Really? No. I was joking. I'll go get a job. Hi, I'm Linda. I think we've not officially met. Nice to meet you. Banyita Credo. Ndumva Albino we musanzwe muziranye. Hanyuma twari duciye hano ndamwinginga ngo duce hano dusuze umushuti wanjye bita Bertin. Nice to meet you, Bertin. Ariko ndabona atari ubwa mbere nkubonye. Ndumva n'ahandi hantu nakubonye. Ubwo ni hehe? Nawe ndi kwibuka neza ko ndabona atari ubwa mbere nkubonye. Ok. Ubwo murazire. Hanyuma Salpi. Do you mind? Umpaye akanya gato nkavugana na Bertin. Ntabwo ndi butinde. Right now? Noneho? Yeah. I promise ntabwo ndi butinde. Okay. Bertin, tuvugane ho gato.
Mfite ikibazo kinkomereye, nabuze aho nyihera na gato, nabuze n'aho nyihungira. Habaye iki se? Ntabwo uno mujyi wabyaje gukomera bigeze aha? Nyine ni cyo kibazo mfite, nabuze ahantu nyihera. Ako se ubundi, mbere y'uko ngira n'ikintu kimwe nkubwira, ni gute wituma ex wa Saranda babe? Mvuye cyo ntabwo icyo kibazo cyambere, ndaza kuba nkubwira. Ahubwo mbwira, ikibazo kiri he? Kuko uno mujama ntako atagize. By the way, he smells. Oh my God. I know. Ahumura neza n'ukuri ndi. I swear that dude loves me. None se niko nsigaye mbibona. Njya kubona nkabona pafu ku muryango, new package. Indabyo zo ngiye kuzihaga. Buri kanya bashaka ko dusohoka. Man, nta kuntu nakumwe atabigenza, nta namwe mfite wo kumucikira. Uyu muhungu aramfite be. Nta kibazo kiri hehe? Urabona hari iribe? Ntabwo mbizi mbi. Gusa uyu mujama ni mwiza pe. Kandi knows how to treat a lady. A lady like me. So? Mbese nimero kongera gukundana none ni utambeshya? Kubera iki se? Uzima mvunjije. Ah, agahira. Sha, abi ndabyumva. Ariko se ndikwibaza, umuntu twita ntabwo wongera gukundana bibaho? Umva byabaho gute ni? Ariko umwana ni ute ntabwo ari uwa Credo. Ni uwa Kefa, remember? Ndabyibuka bi. Ariko se, arabwo Kefa mureka kuvugana? Mvugana nawe gute se? Araba atazi ko namutwite uyu mwana, ndavugana nawe. Gusa ejo bundi nabonye gatangiye kunyihamagarishwa. Nuko rero niba nta byinshi ujyana na Kefa, kandi nawe akaba ari uko wiyumva kuri Credo, kandi nawe nabonye ari umwana mwiza, umva mwizere ukamubwiza ukuri, ukareba uko abyakira. Akuzi kose azi. Ako nashobora kuzajya kuri inkuru nziza gusa. Nkanyumvira uratangiye. Ako se mwashatse kuvuga ko ari bwo bwa mbere nawe nakira amakuru nk'ayo? Kuva kandi nta n'umwe muri rengagisa. Ejo ni saa wari wihebye, none urumva wagezeyo. Ako se Beti, turetse kubeshya, ubu urumva kuko ari bwo bwa mbere nawe mbonye akazi? Yego wenda mu minsi yashize ntabwo nari meze neza, ako ntabwo ari ubwa mbere nawe mbonye akazi tu. Aha, saa wari kawihorere. Berte sari? Kandi n'abasiganye? Kandi n'umwe n'abasiganye. Uzwenye nagiye saa kumi n'ebyiri rwo nari mvuye hano. Ko numva se twahaviriye rimwe. Usatse ki Beti? Ibi tubyihurira. Ahubwo nari ndi gutekereza. Hari uza gusanga Briar uwawe. Uri kubigira ute? Kunda ibyo cyose wumva hari ikintu kibi mvuze? Cyangwa urumva ibyo ari ibintu birenze? Cyangwa urabona Briar ari umuhungu mubi? Nk'ibyo bintu bivuze ushingiye ku kibeti? Rwose ko mbona urakaye, ikibi mvuze mu byose ni iki? Kandi humura rwose, Briar ntabwo ari uwawe. Ndabona wenda wakwiruka. Beti, ntukajye ukina imikino uvuga gutyo. N'ikindi gihe. Ujye humura ntandaba na Imana. Ese ubwo yiyuntera da? Ujye ugira ubwoba Mana. Ugire umuntu w'umugabo. Ariko Beti, uri gutekereza ayo magambo uri vuba Berita aramutse ayumvishe? Ubundi boss ugira ngo abantu beza baracyaba. Ugira ngo wapfa kubona nk'umuntu upfa kugurira nkaka.
Gikunze kubaho da. Ariko urasetse wa mwana we. Erega ntabwo abantu bose ari babi. Nanone iyi si dutuyemo. Hari igihe ushiduka yaguhinduye ukabuta ari wowe. Nta mugabo wese ugira ngo hari umuntu usihindura. Ni uko tw'abantu duhinduka no muri tukitwaza ngo nise. Ariko uzi ubwenge wa mwana. Reka nk'ako ni ahantu mba naragatoye nkavuga ninganira n'abantu bakuru nzagakoresha. Bose nyihanganire uriya muntu ninjye yashakaga. Muri kundangaza mwebwe tumuvu muri gukora oya wiba reba uri kuri kamera uri kundangaza yari mona kwija gora kintu wicara mona ndi kubikora byose action kumutuka ukamuta yes nabyibagiwe sinawe ko ndi bugahe kee mose kee se bihuriye he nzahita nanjye mwanga ngo kuko ngo yampunze cyangwa nyine uwo mwanya nyine kumukonfuzinga kumukonfuzinga ngo twitwara neza nka umwana mwiza nkamuhereza time nkabati ngenda nta time yanjye ngewe ntegera ngo tukiri kumwe naje wowe nanjye ngerekane isobanuro ubusigaje guteta tesi na ko tesi bari yapa tesa ngiri na guteta analize narbid ni analize nanjye usigaje no ntabwo anyemeye I have my way. Everybody in life got a secret life, got a secret side, got a secret story. Would you please forgive me now? Everybody in life got a secret life, got a secret love, got a secret story. I'm asking for your apologies.